Ahitwa ku Kimicanga agace kimuwe imiryango irenga 300 yari tuye mu buryo bw'akajagari naho uyu muganda udasanzwe wakorewe by'umwihariko mu ishyamba ryahatewe mu rwego rwo kurengera ibidukikije. Muri uyu muganda umunyamabanga mukuru wa OEF Uwize Mushikiwabo yari kumwe n'abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda biri mu muryango wa Francophone. Abaturage mu mujyi wa Kigali biganjemo urubyiruko nabo bawitabiriye ahate mu bihuru ndetse anatoragurwa ibyakwangiza ibidukikije bijugunywa muri iryo shyamba birimo amacupa n'amashashi akoze muri plastiki. Madame Louise Mushikiwabo yavuze ko igikorwa cyiswe umuganda Francophone kigomba kugera hirya no hino mu bihugu kuko ari umuco mwiza ugamije kurengera ibidukikije. Twabajije urubyiruko rwo mu bihugu bya Francophone mu mwaka w'2020 ibintu byangombwa urubyiruko rubona ko umuryango wacu mu myaka iri imbere ukwiye kwitaho cyane. Haza rero mo ibikorwa bijyanye no kubungabunga ibidukikije. Urubyiruko Francophone rurifuza kuba mu isi imeze neza, isi ituwe n'abantu bayitayeho, akaba ari izo mpamvu zatumye twifuza yuko iki gikorwa cyiza cy'umuganda twagisangira n'abandi, cyane cyane urubyiruko ruri mu bihugu bigize umuryango wacu. Nk'uko mwabibonye urubyiruko rwo mu Rwanda rwo cyane cyane rwo muri uyu mujyi ko rwarushaho gusangiza ubu butumwa n'abandi bakiri bato muri iki gihugu kugira ngo twese dushyiremo ingufu, n'abatari batoya nabo turabasaba kubungabunga ibidukikije. Nanishimiye yuko umuganda tutangiriye hano mu mujyi wa Kigali kaba ari naho iwacu. Dufite rero gahunda dushaka gushyiramo ingufu cyane yo kuzana urubyiruko mu bikorwa bya environment kandi tukabisangiza ibihugu byinshi bishoboka. Bamwe mu bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda bashima uburyo umuganda nk'igikorwa abanyarwanda bavoma mu muco wabo kigiye kugera no mu bindi bihugu. Écoutez, c'est une activité innovante qui correspond effectivement à un besoin pour la planète. Ni igikorwa umuntu yavuga ko ari agashya kandi si dutuye ikeneye cyane muri iki gihe. Nyuma y'uko urubyiruko rusabye OEF gushyira imbaraga mu birebana n'ibidukikije, mushiki wabo umuyobozi wa OEF yatekereje ko ibyiza bikorwa mu muganda mu Rwanda byakwaguka bikagera ku rwego mpuzamahanga. Ni igikorwa cyiza rwose gifasha abantu kwita ku isuku barengera ibidukikije. En tout cas, ça peut contribuer déjà dans l'immédiat à récupérer des déchets, des immondices qui ne devraient pas être là. C'est une très belle initiative de la part de la secrétaire générale. Ni igitekerezo cyiza rwose umuyobozi wa OEF yagize. Yabonye ko bikenewe muri iki gihe guhuriza hamwe imbaraga mu kurengera ibidukikije. Ce n'est pour rien qu'on dit que Kigali est la ville la plus propre d'Afrique. Kuvuga ko Kigali ari umujyi mwiza muri Afurika ni ukuri. Bigaragarira amaso. Buri kwezi abanyarwanda bazi neza ko bagomba guhurira hamwe bagakora isuku kugira ngo barusheho gutura ahantu heza. Ikigamijwe abari ukurengera ibidukikije. Niyo mpamvu iyi gahunda igomba kugera mu bihugu byose. Tout à fait, je crois que c'est un concept quand même qu'on peut dupliquer à travers le monde et dans tous les pays francophones. Urubyiruko narwo ruvuga ko icyo rushyize imbere ari ukurengera ibidukikije kugira ngo ejo hazaza harwo hazaba ari heza. Ngomba kwiheraho nkaba ari njyewe ubanza kuba nashishikariza abandi mu kuba bakomeza kwita ku bidukikije, bakora isuku aho baba ndetse banagerageza gusigasira yaba ibiti biteye ntibabinyureho ngo babivune. Bizatuma n'abandi bo mu bindi bihugu batureberaho, cyane cyane gukora umuganda tugatoragura imyanda tugasukura rino shyamba. Bitari n'ibyo ngibyo gusa, tugakangurira n'abandi kubikora kuko abantu bose babikora, tugakangurira n'abandi bose kubikora gusukura aho bageze hose mu mujyi wacu ugakomeza ugasa neza, kuko turabizi ko ari umujyi usa neza muri Afurika atari no mu Rwanda honyine gusa. Ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buvuga ko umujyi wa Kigali nk'ahantu hatangirijwe gahunda y'umuganda Francophone bukomeje gushyira imbaraga mu guhangana n'imihindagurikire y'ikirere. Umuryango wa Francophone uvuga ko ibikorwa byo kurengera ibidukikije urubyiruko rukwiye kugiramo uruhare rufatika, kuko abantu 6/10 mu batuye mu bihugu bigize Francophone bafite munsi y'imyaka 35 y'amavuko. Mu kwezi kwa 9 uyu mwaka iki gikorwa cy'umuganda kizakomereza mu bihugu biri mu gice cy'inyanja y'Abahindi. Karine Mutoni, Kigali.